Umugani muremure w'isega n'umuntu. Umunsi umwe umuhari wahuye n'isega urayibwira uti umuntu agira intege nke cyane, nta nyamaswa yamukira itamuhenze ubwenge. Isega iti iyo mbona umuntu rimwe risa, ni ukuri naherako musumira. Umuhari uti ejo uzaze nkwereke umuntu kandi nzamugufasha. Nuko ngo buke mu gitondo isega n'umuhari bijya kwicara ku nzira aho umuhigi yajyaga anyura iminsi yose. Ubwa mbere hanyura umusirikare ushaje. Isega ibaza wa muhari iti uyu ni we? Umuhari uti oya, uyu yahoze ari umuntu kera. Inyuma ya wa musaza haturuka umwana aza amukurikiye. Isega iti umuntu ni uyu? Umuhari uti uyu azaba umuntu kera, ubu ntaraba we. Hashize akanya umuhigi ahinguka hirya afite imbunda ku rutugu n'inkota ku bitugu. Umuhari uti dore noneho umuntu araje, genda umufate, njyewe nigiriye mu mwobo wanjye. Nuko isega igenda igira ngo ifate wa muntu, imugeze iruhande wa muhigi ntiyatinya, ayikubita isasu hagati y'amaso. Isega ntiyabyitaho, izinga umunyi ikomeza kumusatira. Umuhigi arongera ayikubita irindi sasu, igenda. Isega irihangana iramwegera cyane, imaze kumwegera akura inkota ye ayitemagura hose. Isega igenda ivirirana isanga umuhari itaka cyane. Umuhari urayibwira uti mbega mwana wa data, aho ntiwanesheje wa muntu? Isega iti ceceka, sinarinzi intege z'umuntu, niwe ugira intege z'ukuri. Ubwa mbere yinze inkoni yari ku rutugu, ayishyiramo umwuka, ayinturikiriza mu maso, birantokoza. Arongera ubwa kabiri abinturikiriza ku mazuru, numva bimeze nk'unteyeho amabuye. Arongera yikuramo urubavu rumwe ararunkubita, nari ngiye gupfa rwose. Umuhari uti erega umenya wahashye, ntuzongere kwirata ukundi rero, uguhiga ubutwari muratabara. Isega n'inzigo. Kera isega yinjiye mu nzu mu gicuku, igwa ku ngunguru irimo inzigo y'umukara. Mu gitondo nyiri iyo nzigo araza ngo akubite amaso iyo sega, akeka ko yapfuye. Ayikuramo ayijugunya ahantu mu rubingo. Isega yifatira iy'ishyamba. Izindi nyamaswa zayibona zikayitangarira iti ako kabara keza wagahahiye. Iti ntimwahamenya, ubu ndi umwami wanyu, ntabwo ndi isega nk'abo. Ibwo zitangiye kuyihakwaho biratinda, izo sega zisanga ifite imyitwarire nk'iyazo, zibijyamo impaka ziti muri iri joro turayigenzura turebe koko atari isega nkatwe. Ijoro ririmbanyije zirayishagara, zirasakuza, zirataka cyane. Ya yindi nayo yumvise urwo rusaku yibagirwa, nayo irasakuza. Isega zose ziyumvise ziraseka, ziratembagara ziti turakumenye rero, ntukiri umwami wacu, uri isega nkatwe. Ikimwaro kirayica, ariko ntiyazifurira aho yakuye iryo bara.